urebye muri aka kanya atari gukina navuga ko kuri njye ndakazi kaba kapfuye ariko bitewe n'iki cyorezo ubuzima navuga ko kuri njyewe ni bwiza kuko na urebye nacyahindutseho sibye ko yenda umuntu abyukaga akajya mu myitozo akaba yenda akinaga iyo match ariko ubu ngubu kuba wirirwa mu rugo urebye ni ikintu cyahindutse ku muntu ariko nta kundi kuri njyewe narabyakiriye kuko urebye bitewe n'iki cyorezo kiriho kandi nta kundi twakirwanya atari ukuguma mu rugo dusangiza ubuzima bwawe rero mu rugo kuva mu gitondo kugera nimugoroba ugiye kuryama ibyo byose nubwo mudakora imyitozo aho musanzwe mukorera muhorera nk'abakinnyi ku giti cyawe urakora ufite umuryango dusangize horeri yawe y'umunsi urebye horeri kuri njye isa nkaho yahindutse ubundi warabyukaga ukajya mu myitozo ariko n'undabyuka nkakora imyitozo yanjye nkayikora hano mu rugo urebye ko gusohokana ntago byemewe nkayikorera mu rugo narangiza nkafata breakfast urebye nkicara hano muri salo nkareba amamace yarangiye nkareba ko bwakwirana nimugoroba nkongera nkakora indi myitozo aho ngaho nkaganira tukaba dukina n'umwana urebye ubuzima ni hano mu rugo mbese nagusohoka ubungubu urebye barishimye kuko ubundi ntiyambonaga yambonaga gake yagashoboka ariko ubu kuri we yaravuze ati noneho nibwo bwa mbere nakubona uri mu rugo nkagufatisha ariko urebye ubu tuba tuganira akenshi tugakina nano agapira gakabana natariya n'iki urebye ubuzima ni hano muri salo tuba turi gukina tuganira n'ibyo ngibyo tukarakubwira ibyo bintu se biragufasha ku buryo champion iramutse isohoka bavuga ngo ndi kuri level ishimishije urebye ntago champion itangiye waba uri kuri level iri hejuru ntibazakubeshya abakinnyi bose ntibazakubeshye ngo cyangwa n'uzakubwira ngo azaba ari kuri level iri hejuru azaba akubeshye kuko buriya iyo ukora imyitozo ku giti cyawe udakina iyo match cyangwa udakora imyitozo kuri baro biragora yenda ku ruhande rw'imbaraga zo zizaba zihari kuko urebye akenshi zo dukora ni miscration tuba dukoresha imbaraga ariko technique amabaro n'iki cyangwa soufre izaba zaragabanyutse hanyuma imirire byo hari abatera blague bakavuga bati noneho kurya buri mwanya urasangira n'umwana urasangira n'umugore hanze aba bavuga bati noneho n'igikoma twakiyobotse imirire byo nta ngaruka bikugiraho imirire urebye n'ubusanzwe imirire buri muntu arafite ukuntu yikontorora n'ubusanzwe imirire urareba ukavuga ndi iyo filiti nziyongeraho ibiro bingahe cyangwa n'iki ibyo ni ukurwanya ibiro kuko umuntu atabyibuha ariko imirire yo n'ubusanzwe urayijera nk'umusiporutifu iyi midari niba uri buze kuyitubwira yose uhereye ku wa mbere reka ariko tubanze twibukiranye wenda naho wanyuze uragenda utubwira imidari wahakuye n'ibi bikombe turimo tubona muri salo rutanga wongera twibutse rutanga kuva avuka kugera uyu munsi wubatse ufite umugore n'umwana ubisanisha na kariyeri y'umupira urebye umupira njyewe nyirizina nawutangiye muri Esperance de Remera yatozwaga na nyakwigendera Kalisa Mourinho wavutse ryari hehe navutse muri 1994 Kimironko mu karere ka Gasabo urumva niho nakuriye ni naho natangiriye gukinira hari Remera kuri tapi yari abubatse arena mubo mwavukanye hari ukina umupira cyangwa mu babyeyi hari uwawukinaga mu babyeyi sinakubwiye ariko papa we yambwiye ko yakinnye yarakinnye kera ariko ntago yakinnye
bukomeye urumva na Petit Frere arakina muri Rayon Sport ariko nta carte arabona ariko na warakina yana Grand Frere nawe yarakinye akakinye mu ma deuxième division arahureka ubu ngubu ni team manager w'isonga urumva rero mu muryango umupira ntago ari kuvanga ni ngiyewe yenda nuko ari ngiyewe wageze kuri levo ishimishije akurumva ko umupira mugo uri mu maraso none dukomeza rero noneho muri primaire utangiye gukina rya ya primaire na nayikomereje muri niho nigiye Remera protestara mu Giporoso rebye naho narangirije umupira ubwo urumva nakinira gare ya muri Esperance de Remera kwa nyakwigendera Kalisa Mourinho urebye niho nakomereje ndakina mu mapuse pipie minime nibwo nahise nerekeza muri Academia APR waho ngaho gato niho nari ntangiye kuvuga ko ntangiye gukina umupira mbona ko ntangiye kwegera ko nanjye nakina umupira niho nakomereje muri APR ngo nahise njya mu isonga mvuye muri Academy nakinyemo imyaka itatu nerekeza mu isonga mva mu isonga APR yongera iramfata ubwo ni muri kangahe ndakeka Academy nagiyemo muri 2009 gutyo 2010 niho twagiyemo tuyitangiye ubwo urumva mu isonga aho nagiyemo muri 2013 ko isonga yo nayimazemo umwaka umwe ubundi imyaka yose nayimaze muri APR ko nakinyemo umwaka umwe banerekeje muri APR kariyeri ubwo ntangira kubona ko bishoboka niho nakinye muri APR hafi yaho imyaka myinshi niho nakinye muri APR ngo nahise nerekeza muri Rayon Sport noneho muri APR batwaye ibihe bikombe muri iyi midari hari iyo muri APR irimo ya urebye imidari hafi ya yose ni muri APR sinakubeshya yose uko ari 18 uribuka aho wayitwariye ya ndabyibuka wadufashije aho gukatwereka buri wese aho wabutwariye uyu nguyu ni muri Rayon Sport twari twatwaye agaciro iyi ni military game ariko ntago ni muri DMSS yari yabereye mu ndakeka yari yabereye i Burundi yari yabereye muri Kenya ariko ntago twabashe kuyitwara twari twabaye ba gatatu iyi ngiyi ni Peace Cup yo muri 2018 iyi ngiyi ni muri APR 2018 iyi ngiyi ni Peace Cup APR 2014 iyi ni military game twatwariye mu yari APR twitwarira muri Uganda twabaye aba mbere tutwara ino military game muri 2015 ni umudari w'ishimwe tujya mu matsinda abafana ba Rayon Sport baduhaye ni fan club yawuduhaye nk'ishimwe nk'abakinnyi bari bagejeje ekipe mu matsinda bwa mbere mu gihugu iyi ngiyi ni Super Cup ya 2017 natwariye muri APR ni muri 2017 iyi nguyu ni umudari twabaye ba kabiri muri Under 17 yabereye hano mu Rwanda muri 2011 iyi ni Sekafa Kagame Cup yabereye mu Rwanda tuvamo turi aba kabiri nari nyiri muri APR uyu nguyu ni umudari ndakeka ni zimwe bya bindi dukina bibanziriza ariko ni kera
ariko nari nyiri muri APR ni championa yo muri 2014 twatwaye kitwa King Turbo ndakeka ni kera championa twatwaye nyiri muri APR ingi ni gikombe cy'intwari cyo muri 2018 naho urumva nayitwaye ndi muri APR no ni muri Rayon Sport nicyo twatwaye ingi ni championa yo muri da twari twatwaye ndakeka ni Peace Cup nayo ni nari nyiri muri APR ingi ni championa 2018-2019 ndakeka ari ejo bundi ari Rayon Sport 2018-2019 ni Peace Cup hano 2017 nari nyiri muri APR ukeka aribwo twayitwaye iyi ni championa yo muri 2016 hano naho nari nyiri muri APR urebye imidari yose yiganjemo ko nari nyiri muri APR iyi ngiyi ni n'agaciro agaciro twaragatwaye ndi muri Rayon Sport umudari nawo niwo baduhaye Nairobi turi gukina military game muri 2013 urebye imidari yose yiganjemo ni imidari natwaye ndi muri APR urebye ko ni nayo namazemo igihe kinini ndi gukinira ko Rayon Sport urebye mazemo sezo ebyiri hanyuma ibi bikombe ibi bikombe iki ngiki ni igikombe gitangwa buri kwezi cya Match Generation nicyo bari bampaye muri ndakeka n'umwaka ushize iki ngiki ni igihembo cya Azam kimwe ni muri ekipe y'umwaka muri 2017-2018 kagakombe ni igikombe abafana Vision Fan Club yaduhaye nabwo twari tumaze kwikarifia tugiye mu matsinda ni iki gikombe baduhaye urumva buri mukinnyi bagiye bamuha kino gikombe kano kagakombe urebye ntabwo kerekeye mu by'umupira ariko ntabwo kabyerekeye ariko kano ni agahembo ni natumiwemo by'ibirori bari guhemba amakupure bama gihembo nka kupure nziza njye n'umukunzi wanjye nakaba babasha kuduha iki ngiki nicyo bampembye nk'umukinnyi wa shampiyona umukinnyi witwaye neza muri Rayon Sport muri 2018 ko tubona mu midari 18 ibikombe byinshi wabitwaye uri muri APR kuki wafashe umwanzuro wo kuyiva ya urebye umwanzuro wo kuyivamo sinavuga ko umuntu ava muri ekipe buriya nta mpamvu akenshi APR nagiye ntagira umwanya wo gukina ni ekipe n'undi ni ekipe yandeze kuko ntago nabyibagirwa no mu mutwe wanjye kuko ni ekipe nubaha ni nayo wakuze ufana ntago navuga ko nakuze ariyo mfana gusa ababyeyi banjye niyo bakundaga APR ariko buri muntu afite uko yenda yafanaga ariko njyewe nta nubwo nabijyagamo cyane byo kuba ndafana n'iki gusa ababyeyi banjye bakundaga APR ariko njyewe nkakunda kujya kureba matchi za Rayon Sport kuko okoca wacu wa Mourinho yatozaga Rayon Sport
yatozaga Rayon Sport, yatozaga Rayon Sport y'abana, akenshi akadukundisha Rayon Sport, akenshi twabaga turi kureba match za Rayo, ko nge nakuze ndo muri amaseri, bamwe abana bafata imipira, nyine nakundaga kuramaza match za Rayo, kubera kocha Mourinho niho yatujyanaga, ariko ahantu nagiye muri APR Academy, nge nase nkunda APR, narayikunze cyane bitewe n'ibyo yankoreraga, nkoreraga ibintu byinshi, amashuri n'iki, urumva ibintu byose twebwe twakuraga ari APR, imyenda ni APR, match ni APR, nta na rimwe twarebaga match ya Rayon Sports, APR yakinye niyo twarebaga, urumva twagiye twese twimvamo APR, n'abakinnyi bakinagamo bakarekezi tukajya kuri match ya APR, twumva ni byiza ko natwe twumvaga tuzakinira APR, buri muntu wese indoto ziwe wo muri academy yumvaga azakura akinira APR. Ubwo nyine byatewe nuko utabonaga umwanya wo gukina muri APR, bituma kipe warutangiye kwiyumva mujya muri Rayon Sports, ibyo bintu biza gute wiyumvaga mu kipe ariyo yakoreze none ukajya muri mukeba w'ibihe byose? Ya mu mupira ko ngiye no kuva muri APR, ngiyewe nafashe icyemezo, ndavuga Rayon Sports nta mukinnyi yari imaze yari ifite kina gatatu, Abuba amaze kugenda, nibwo Gacinya yamamagaye arambwira wazaje tukakuzamurira urwego kutajya ukina aho ngaho, nanjye numvaga imyaka mfite, numva nkeneye gukina nanjye nkagaragaza impano, kuko ndibuka ko nigeze gukina match imwe, Constantine arampamagara mu Mavubi, arambwira mfite tarani iki nzakomerezaho gutyo, yarampamagaraga ariko ntakire muri list akanya APR akantema, ibyo biza kuba no kuri McKinstry nawe arampamagara njya mu kipe y'igihugu ariko bakanyera imina, ariko arambwira nuko urumva nta mwanya nari mfite uhoraho, nabaga nkinnye nka match eshatu akahita mpamagara, ariko arambwira ibyiza nuko nta guhozaho, nta gufite umwanya uhoraho muri APR, icyo gihe yenda ngabo yabaga afite ikibazo ikimvune nanjye nkakina, urumva muri izo match ndi gukina bakampamagara, ubwo rero naje kubitekerezaho ndavuga ngomba gushaka umwanya uhoraho, ariko ahantu nabitekereje kenshi nagize icyo gitekerezo ahantu bari baguze Mangwendi, bari bamuguze bamuzanye muri APR, urumva nakinaga na ngabo ko n'abatoza yo barambwiraga ngabo afite experience ugomba kumuzamukiraho nawe ukageraho ugafata uwo mwanya, ariko ntago ariko byagenze kuko bahise bagura Mangwende, ndavuga nta kibazo wenda tuzakina ushoboye akine, ariko abatoza wenda bari baraho icyo gihe ntago babashe kubijera kuko urebye yakinaga match nyinshi cyane, ngewe izona nabashaga gukina ntago zari nyinshi ko nari nakinaga nkakina mu match zo mu byaro n'iki, ndavuga rero kugira ngo ndishwe bench n'umuntu ubona umukinnyi turi mu kigero kimwe kandi ubona ko turi kuri nivo imwe ndetse no mu myaka imwe, ndavuga nshobora kuzarangiza kariyeri ntanakinnyi nanabonye ahantu ngaragaza umwanya, nibwo nafashe icyemezo cyo kuvuga reka ngende nanjye aho nyina ubwo twese tugaragaza ubushobozi. Ubu rero uri muri Rayon Sports nk'ikintu wibuka muri APR ubumva utazibagirwa yaba mace yaba ibihe rutangana iki? Bya igihe numva ntakwibagirwa ni iriya shampiyona yo muri 2014,
navuga ko nayigizemo uruhare runini yatozwaga na Andreas rumva Andreas yari umutoza wanjye muri Academy niwe wari warankujije urumva rero yampaye amahirwe menshi yo gukina icyo gihe nawe yaragiye asigaramo mashami urumva nari ndi kuri ritime yo hejuru narakinaga kandi nayigizemo uruhare runini kuko ni shampiyona nakwibagirwa kuko twarushaga Rayon Sport inota rimwe urebye twayitwariye Rusizi kuko twakinye na Espoir tuyibanze igitego kitwishyura ku munota ndakeka wa 87 aho ngaho rero nibwo abantu babumvaga ko igikombe bakibuze abantu bose bahangayitse intsinda kufura ku munota nk'uwa 93 match itirangira urebye niho twatwariye shampiyona kuko twese turusha nyine twakomeje turusha inota rimwe dukina na Muhanga tuyitera forfe shampiyona turayitwara urumva ni umwaka nagiriyemo ibihe byiza hanyuma ubu uri muri Rayon Sport ho bitandukaniye no kuba muri APR si ibihe byiza byo kuri Rayon Sport byo muri Rayon Sport biba bishingiye he ibyishimo ibihe byiza ibyishimo byo muri Rayon Sport biba bishingiye ya urebye APR sinakubeshya ko APR umukinnyi uzi yuko ku ruhande rwo kwiyubaka mu buzima gutera imbere mu mafaranga cyangwa niki APR buri hejuru kuko ni ekipe ndakeka ishobora kugukorera kugukorera ubuzima na Rayon Sport yabikora ariko hagataho ntago ama ekipe aramwe mu bushobozi ariko njyewe nagiye muri Rayon Sport ahanini nshaka kuzamura nivo kuko no muri APR narabibonaga sinariko sinakinaga urumva nabonaga ibyo byiza ariko ntakina urumva njyewe nari nkeneye kuzamura nivo nkakina nanjye nkerekana ko mfite ubushobozi none ko umuntu abashaka ubuzima ari cyabashaka kandi muri APR bwari buhari wumvaga gukina bizakuzamurira iyo nivo kandi bizakuzamura ubwo bushobozi kandi muri APR ariho buri na hano mu gihugu wenda ariyo kipe bavuga ngo ibufite buhagije ya irabufite ariko buriya umukinnyi n'ukuba ahantu wishimye buriyo wishimye unanakina ndakeka muri Rayon Sport ko nabonye byinshi kuko njya mu kibuga nkakina nibwo nabonye ama ekipe menshi abanshaka iyo ekipe nasiyonali sinyiburamo mba ndimo ibihe byose igihe bahamagaye mba ndimo urumva ni ibintu byinshi umuntu yunguka nibyo nakubwiye ku mukinnyi uba wifuza ko wageraho hanyuma muri Rayon Sport niki no gukirimo wishimira ubu ngubu utubwire na match wumva yakubabaje muri iki gihe umaze muri Rayon Sport ya Rayon Sport ibyishimo byo ni byinshi ibyo nyishimira ni byinshi kuko kugeza ubu ngubu ndi wo nabikesha Rayon Sport kuko nahazamuriye izina kuko namenyekanye ahantu henshi ndakeka match yambabaje ni nyinshi cyane ariko ndakeka match ejo bundi APR yadutsinze ibitego bibiri iriya match yarambabaje ntago nababajwe nuko yadutsinze kuko nayo ifite ubushobozi bwo kudutsinda ariko yadutsinze nakeka mu buryo bubi yaturushaga mu buryo ntakekaga dutsinde turusha abantu bose nda bakunzi ba Rayon Sport bose barababaye bite n'ukuntu yadutsinze hanyuma yagushimishije muri Rayon Sport ayo matches zanshimishije ni nyinshi iyi match ya Gor Mahia muri Kenya intsinda igitego ni match itazamva mu mutwe na match twari tugiye mu matsinda yabereye muri
Mozambique ko twadukoze amateka ni match nziza kabisa kuri njyewe itamba mu mutwe ko ni match nyinshi sinavuga ngo ni ingi gusa ko Rayon Sports nagira ibihe byinshi byiza kandi nagiye nanatsinda mbifashamo urumva ariko izo ngizo ni match ziri hejuru izindi nako rutanga ibitego byo mu minota ya nyuma uvuze igikombe cy'ubutwari ufitemo umudari ufite championa muri APR Rusizi munota wa nyuma afitemo kufura kuri Kiyovu kuri za Kormahia ibi bitego by'amakufura ibitego byo mu minota ya nyuma ni ibintu witoza kuki biguhora uhora ubibona ya naho navuga ngo ni ibintu nitoza ariko ibitego ntsinda byo mu minota nyuma ngewe ubundi muri match ngewe ubundi ibintu bimba mu mutwe ngewe ngira ishyaka nshobora kuba yenda ntagira ingufu z'umubiri cyangwa n'iki ngo yinduzibo ariko ngewe ngira ingufu zo mu mutwe nemera ko match irangira arbitre ayirangije niyo rero match itararangira nkajya kubona nkabona abafana barasohotse akenshi ubona abafana ba Rayon Sports ni bo babikunda bakunda gusohoka habura nk'iminota ibiri cyangwa ariko ngiye ku giti cyanjye banumva ko bigishoboka iyo rero bikuri mu mutwe ukabona occasion n'iki uravarekanye ibyaza umusaruro ntaba bafana bagiye yenda bumva ko byarangiye baba garuke akenshi nkunda kugarura abafana bari bageze inyuma ya stade akenshi barambira ngo ngwe bana nguzi ko ngo twari tugeze nko mu gihogere ngo tukagaruka abaye bamuzagaruka igihe kinini kuko nge na nago njya numva ko match yarangiye arbitre atarayirangiza tutandukanije umukinnyi w'umuselebateri n'umukinnyi uri Marie nkawe hano bihuze nibi bihe noneho abantu bari kwirirwa mu ngo abakinnyi b'abaselebateri ubu uko babayeho hanyuma na buri Marie dutandukanyiriza abo bantu ah ro umuselebateri biragoye kuko nanjye nabuciyemo nzi uburyo umuntu yabagaho ni ubuzima babugoye kuko umuselebateri kwicunga kenshi biba bigoye urumva n'imirire ntago aba ari myiza kuko ushobora no kurya n'iryo rindazi ukaryama ariko umumariye kenshi nibyo n'izo siporo n'iki nzikora nzi yuko hari uri buntegurira ibiryo kandi byiza urumva ntago wajya kurya iyo keke ngo uryame hari umugore n'umwana urumva nawe bitandukaniye no kwicunga kandi abagucungana nanakujera n'iki biba byiza ariko umuntu w'umustari nkawe ukundwa n'abakobwa benshi iki cyatumye uhitamo amatari wamukundiye ya igihe kiragera ugafata icyemezo bari muziranye cyane ya twarakundanaga batumaze nk'imyaka itatu n'igice gutyo urumva rero nageze mfata icyemezo bitewe n'imico mbona duhuje ndavuga reka tubane n'iki mfata icyemezo ko n'undi buzima bwose bateri urebye buragoye no mu mikinire n'ahantu urebye natangiye gutera imbere n'iki nuko twarabanye na mumatari hano mu rugo subukunda kurya iki undi biryo byawe prefere njyewe ibiryo nkunda njye nkunda ibiryo by'abanyarwanda kundira kurya ibijumba imyumbati ibiryo nk'ibyo nibyo ndya nkumva ndishimye kawunga nibyo nkunda kurya cyane kabisa ukanga iki ibiryo mama tare yategura ntuze ku meza njyewe ubundi ntago mu buzima busanzwe ngiye n'inyama urumva rero nawe ntiyazitegura kuko niyo nziriye ndafurutwa urumva kuva kera n'umwana ya kuva kera zararane numva ndazikunze ariko uruhu ni nibyemera ariko nkarya inkoko
amafi byo nakibazo n'agasosi zira gupfuruta byo kisosi ntacyo aho yarumba ni bimwe hanyuma harya twibutse ikipe ufana hanze ndetse n'umukinnyi ubufata y'ikitegererezo njyewe nkunda Manchester United niyo ekipe nkunda hanze umukinnyi nkunda ni ndeberaho ni Jordi Alba wo muri Barcelona tubwire turi kubona udutatuwaje dusobanura hari tatuwaje iraha muri iminsi ntago nagukoraho ari n'indiri hirya dusobanura uhereye kuri iyi bumoso byanditseho za izi tatuwaje rero nazishyizeho kera turi muri under 17 muri Mexique twatuye muri Mexique mu gikombe cy'isi haza umuntu muri lokale utera amatatuwaje mbona ari gutera amatatuwaje neza ko nawe narazikundaga ankirira yingiye iki gihe nari umukristu hano handitseho Rutanga Eric I love Jesus yinguye ni umumarayika zose zagiyeho icyo gihe zagiriyeho rimwe muri Mexique ni umu Mexique wazidushyiriyeho ndakeka kuko n'abakinnyi benshi bazishyizeho yaje muri lokale adutereraho urumva rero mukiri abasore mwa mukunda ibintu nk'ibi kugeza ubu noneho aho ugeze umutoza wumva yarakugiriye akamaro ku buryo uvuga uti iyo ntaza kumubona ntabwo mba ndi Rutanga ubu ngubu ntabwo mba ndi Rutanga ukomeza uku nguku ninde umutoza abenshi bose bangiriye iki cyizere kandi abona abatoza beza navuga ko umutoza wese wantuje ni umutoza wangiriye akamaro ariko umutoza navuga ko uruta abandi ku giti cyanjye ni umutoza bita Andreas Pia nuko niwe wantuje muri academy urebye base y'umupira niwe wayimpaye ndetse ni nawe umutoza wankuye mu isonga anjyana muri APR urumva kugukura mu isonga akakuzana muri APR aramaze gufata APR afata icyemezo aravuga abakinnyi banjye bo muri academy ndabizeye niki aratuzana ngiye na rwatubyahe adukura mu isonga atuzana muri APR hanyuma ibyo bihe byawe byose muri kariyeri yose hose no mu mavubi tubwire matche yagushimishije hanyuma tubwire na match yakubabashe hose aho wanyuze ahantu hose nanyuze match yanshimishije ni match ya Gor Mahia yo muri Kenya match twatsinze ibitego bibiri kimwe nanjye nkabigiramo uruhare ko ninjye watsinze igitego mu minota ya nyuma dutsinda Gor Mahia urumva rero ni match yanshimisha cyane kuko ni match urebye yahise itujyana hafi muri kimwe cya kane kuko iyo tuyinganya cyangwa tukayitsindwa ntago twari kubona ari amahirwe urebye ni match nkeka ko n'umureyo wese yanyibukiraho cyangwa wese iyo yatekereje ariyo nyibukiraho kuko buri muntu wese ntago yabyumvishaga ko twatsindira Gor Mahia muri Kenya match yambabaje match twakinye na Libya Rwanda na Libya muri CHAN bakatutsinda igitego ku munota wa 93 urebye iyo tunganya twari kujya muri kimwe cya kane ndakeka nubwo twari guhita dukomeza twari dufite amahirwe Libya yasabwaga kudutsinda urumva rero match twari twakaniye turayikanira bigera ku munota 93 umva twese twumva ko tugiye kujya muri kimwe cya kane ko bari batwemereye intego y'amafaranga menshi yashigira irakidutsinda ni match urebye twageze no mu Rwanda buri mukinnyi wese ababaye ariko nge by'umwihariko ni match nababaye kabisa ngeraho ndanarira ubundi ntago njyandira iyo nsinzwe ariko ni match yandijije bitewe
n'uburyo twari twayikaniye kandi buri muntu wese yumva ko abarabu badutsinda bazadutsinda ibitego bine gutyo dutsinda igitego kimwe nabwo byananiranye. Hanyuma ikibazo cya nyuma wenda ku mupira hari senario yabaye hagati yawe na Robertinho se muri iminsi muravugana ubundi byagenze gute, kuko hari n'abavuga bati Robertinho kuba ataragarutse nuko rutanga ari kapiteni ayoboye abandi, ntabwo Robertinho uburyo yagiye ata muri iyo minsi ataramenye neza na Rutanga, nyuma wabaye kapiteni ntabwo Robertinho ari kugaruka muri Rayon Sports. Tukire senario yabaye hagati yawe na Robertinho ubundi muri iminsi muracyavugana? Barabeshya abantu bivuga burenda buri muntu avuga ibyo yishakiye, ariko Robertinho ndakeka niwe mutoza twagiranye ibihe byiza cyane pe anagenda nta kibazo twari dufitanye, kuko yagiye ndakeka tumaze gukina match na El Hilal tunganyije hano Kigali nibwo yagiye, nayo yagiye bidutunguye kuko Robertinho no kugaruka kwe twaravuganaga cyane kuri telefone kugira ngo agaruke, twaravuganaga kambaza makuru Rayon Sports yari yubatse yaguze abakinnyi bose ndabamusobanurira, urumva yanaje muri Rayon Sports abakinnyi burumwe amuzi nkamusobanurira dore uyu nguyu muri APR twakinaga gutya na gutya, buri wese ni foto niki azabazi rero abavuga gutyo barabeshya cyane, kuko Robertinho ni umutoza twagiranye ibihe byiza, n'ubu ngubu kuri chat ajya mbaza amakuru yo mu Rwanda nkamubwira bimeze gutya muri abakangaye ikiniki, ariko akenshi usanga babizi, sinzi n'abamuha amakuru kuko nsanga byinshi abindusha amakuru aba yasi. Rero Robertinho umutoza nakunze cyane kandi waje naturemamo icyizere, anatwigisha systeme ngiye ntari narakinnye abadefanseri batatu, anyumvisha ko nyishoboye cyane kandi numva irampira ko nubwo natangiye no kujya nsinda ibitego, numva Robertinho n'umutoza tutigeze tugirana ikibazo. Murakoze.